Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ngiye kubasuhuza, ni Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Natumiye mu batumirwa ba radiyo inkingi, natumiye Padiri Fortunatus Rudakemwa kuri uyu wa gatatu ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatatu. Padiri Rudakemwa Fortunatus aba muri Canada, akaba ari impuguke mu by'amateka, ariko akaba ari umupadiri nyine, akaba rero yarakurikiranye ibya Kizito Mihigo. Ya nkubisa kama arambwira ati Kizito Mihigo yapfuye ku itariki 12 nako ku itariki 17 z'ukwa kabiri, hashize rero ukwezi n'iminsi mike yitabye Imana. Habayemo inkundura nyinshi, ariko ubwo wenda igishyika kimaze gukamuka muri bamwe, reka turebe. Padiri wiriwe? Mwiriwe bwana Gaspard. Ndagira ngo rwose nyuma y'iyi nkubiri ibintu bya Kizito Mihigo yabaye, kandi koko yarumvikanaga, ndagira ngo utubwire wowe icyo watekereje, icyo bivugaho nk'umupadiri kandi nk'umuntu waruzi Kizito Mihigo. Urakoze cyane. Urupfu rwa Kizito Mihigo rwabaye nk'inkuba ikubise. Bamwe bahereye ko babasha kuvuga icyo babitekerezaho, abandi ntibashoboraga kuvuga. Mu batashoboraga kuvuga nanjye ndimo, ubu nibwo ntangiye kuzanzamuka. Ntabwo nsubira muri byinshi kandi byiza byamuvuzweho. Ndagira ngo tuganire ku cyo twebwe abamukunda twakora. Ariko ndagira ngo mpere ku ikosa tugomba kwirinda. Ikosa abakunda Kizito Mihigo mutagatifu twakora ni ugukomeza kumwibuka no kumuririra, wenda igihe cy'umwaka umwe cyangwa se nawe utagezeho, ubundi tukaba turamwibagiwe. Nicyo n'abanzi be n'abishi be bategereje, nicyo bifuza nubwo batabyerura, ariko ndizera rwose ko ntabyo bazabona. Irindi kosa, mbese urahamagarira abantu ko iyi nkubiri yashira bagahita bamwibagirwa, ko byaba ari ikosa rikomeye cyane? Ryaba ari ikosa rikomeye kandi rirashoboka, biba kenshi, byaba bibabaje. Irindi kosa abakunda Kizito Mihigo mutagatifu twakora ni ugukomeza gusubira mu butumwa bwe, mu butumwa yadusigiye, ariko ntitubushyire mu bikorwa. Ibyo nabyo birashoboka. Kandi ubwe yarivugiye ati ubutumwa buruta intumwa. Le message est plus important que le messager. Ubutumwa yadusigiye ni urukundo, gusaba imbabazi, kuzitanga n'ubwiyunge. Ku bwanjye ubwo butumwa bukubiye ahanini mu ndirimbo ze ebyiri, arizo Inuma n'igisobanuro cy'urupfu. Ni bangahe muri twe bashyira urutoki hejuru bagahaguruka bakavuga bati ubwo butumwa narabwakiriye kandi natangiye kubushyira mu bikorwa? Ubanza kugeza ubu bakiri bake. Ku cyumweru gishize nibwo numvise Padiri Thomas Nahimana avuga ngo we yarabwakiriye kandi ngo yatangiye kubushyira mu bikorwa. Muri make meza kandi yuzuye, itegeko ry'urukundo rigira riti uko mushaka ko abandi babagirira, aba ariko namwe mubagirira. Icyo wowe wanga ntukagire undi ugikorera. Ibyo tubisanga mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 6 umurongo wa 31, no mu gitabo cya Tobi umutwe wa 4 umurongo wa 15. Igishya Yezu yakoze kandi aricyo inyigisho ye yose ishingiyeho nuko yashize izo ngingo zombi hamwe. Uko mushaka ko abandi babagirira, aba ariko namwe mubagirira. Icyo wowe wanga ntukagire undi ugikorera. Nta muntu n'umwe washimishwa no kubeshyerwa ko yakoze icyaha iki n'iki.
kabone n'ubwo cyaba cyoroshye. Nkanswe icyaha cy'itsembabwoko. Mpora nibaza niba mu Rwanda hari itegeko rihana umuntu wese ubeshyera undi ngo yakoze icyaha cy'itsembabwoko, akamubeshyera abizi neza kandi abishaka, azi ko abeshya pe kandi azi n'ingaruka zabyo. ariko njye nabonye iyo abantu bakikubeshyera hariya mu Rwanda utabihonoka, kuko kugira ngo babikubeshyere bagomba kumanza babitegura, bagategura intumwa, bagategura abagabo bazabihamya. Nkeka ko iyo bagiye kukikubeshyera kubihonoka, sinzi niba hari uje ubihonoka iyo ari mu Rwanda. Iyo ari mu Rwanda ntawe ubihonoka, ariko ari mu Rwanda ari n'ahandi ntaho byagombye kuba umuntu ubeshyera undi abizi kandi abishaka. Hagombye kubaho itegeko rihana icyo kintu. Kubeshyerwa icyaha cy'itsembabwoko ni ukurengana pe utaragikoze. Ku byerekeranye n'imbabazi, ndumva atari njye njyenyine uzirikana ko ugomba kuzisaba ari uwakoze icyaha. Utaragikoze yaba asaba imbabazi ziki? Ikindi kiranga imbabazi ni uko kuzitanga bigwa neza uzitanze, hanyuma bikabona kugirira akamaro uzihawe. Nta gushidikanya na gato ko urukundo usaba utanga imbabazi, nk'uko Kizito abidutoreza, byatuma ubwiyunge nyabwo kandi burambye bugerwaho mu Rwanda. Ubwiyunge busaba kandi ko ukuri kujya ahagaragara, ikinyoma kigakubitirwa ahakubuye. Ubwiyunge si amagambo gusa. Amagambo gusa ntahagije, ubwiyunge ni n'ibikorwa. Ariko mu mitekerereze uko baravuga ngo umuntu arabanza agatekereza, akavuga, yamara kuvuga noneho agashyira mu bikorwa. Iyi nzira niyo twagombye gukurikiza natwe. Ubwiyunge buravugwa, ni byiza ko buvugwa, bwabaga bwavugwa neza, hanyuma bugashyira mu bikorwa. Ibikorwa nk'ibihe: hari inzirakarengane nyinshi z'Abanyarwanda, abaturanyi barwo n'abanyamahanga, zaguye mu bwicanyi butaritwa itsembabwoko, jenoside. Mbega ukuntu imitima yatururukwa, mbega ukuntu ubwiyunge bwatera intambwe ikomeye izo nzirakarengane zibutswe ku mugaragaro, maze abapfakazi, imfubyi n'abandi bacikacumu b'ubwo bwicanyi bagahumurizwa kandi bagafashwa kimwe na bagenzi babo bo mu itsembabwoko ryakorewe Abatutsi. Ibyo byose ni inzira zo gushyira mu bikorwa ubutumwa Kizito yadusigiye. Agose padiri ujugira espoir sinzi ujugira espoir umuntu yabivuga ngo iki mu Kinyarwanda? Icyizere. Ujugira icyizere ko hari undi muntu uzatinyuka akavuga ati hari n'abandi bantu bishwe, nk'uko Kizito yabivugaga ati hari abandi bantu bishwe mu bintu bitiswe jenoside. Ngira ngo undi wigeze kubikomozaho n'uriya Victoire Ingabire avuga ati uru rwibutso yego rurimo Abatutsi bazize itsembabwoko, bazize jenoside, atari ko menye ko hari n'abandi bantu wabonye nawe ko bamukubise imyaka 8 muri prison, bari bamukatiye 15. Kizito Mihigo arabivuze we rwose biba karundura, bahita bamukiza ubuzima. Urakeka ko hari undi uzatinyuka pade? Bazatinyuka da? Nebyo hari n'abandi nzi babivuze, abarokotse ubwo bwicanyi bakomeje kubivuga, nanone bakabivugira kure y'u Rwanda, kuko babivugiye mu Rwanda byabagendekera nk'abuvuze Kizito na Victoire. Ariko ndibuka ko na Thomas Nahimana navugaga mu kanya nawe abivuga kenshi. Hari abatangiye kubivuga mbere ya Kizito, hari n'abazakomeza kubivuga nyuma ye. Kubivuga nyuma ye kuzaba ari ukubisubiramo kuko ari we wabivuze, bikagira ingufu zikomeye. Abarokotse ubwo bwicanyi
ngakeka ko babonye uruvugiro babivuga kandi bazakomeza babivuge. Ngewe ntabwo niheba, ndumva hari ikizavamo. Wowe icyo cyizere ntacyo ufite? yewe ngewe icyizere sinakubeshya, nabonye amazi yararenze inkombe, sinzi kuko usanga nyine iriya jenoside yakorewe abatutsi aho kugira ngo bavuge bati ni ishyano ryatugwiriye, usanga ahubwo bashaka kuyishakamo indonke, aricyo kibarangaje imbere. Iki cyizere mfite kuko icyo cyo numvaga nta kibazo kiriho. Ikindi kintu ntegereje ni uko abijanditse muri ubwo bwicanyi bemera ko babikoze bakabisabira imbabazi. Ibyo bibaye, ubwiyunge nyabwo mu Rwanda bwagerwaho vuba cyane. Ese birashoboka? Yego, ntibyoroshye ariko birashoboka. Usibye urwo ruhare abicanyi bashobora kugira mu kwihutisha ubwiyunge, abandi banyarwanda bazima twashyira mu bikorwa ubutumwa bwa Kizito Mihigo, twivanamo icyitwa irondakoko cyose. Kwirinda icyitwa irondakoko byatuma ubwo bwiyunge bugerwaho. Arwaye irondakoko umuntu wese wishyira mu mutwe ko abo mu bwoko bwe bose ari beza, abo mu bundi bwoko bose bakaba ari babi. Nibyo bita gukomatanya, generalize mu Gifaransa. Kubera iyo mpamvu wishyize icyo kintu mu mutwe. Ariko padiri, reka nguce mu ijambo, kuravuga uti ubwoko kugira ngo habe ubwiyunge bamuga nuko ari amoko aziyunga, ariko nyine ibyo nakubwiye ko amazi yarenze inkombe, baravuga bati nta bwoko mu Rwanda buhari, nta muhutu nta mututsi, bizagenda biteze? Ubwoko burahari kandi bazakomeza bivuge, tuzakomeze tubivuge, kuko ubwoko si ikibazo. Kuba umutwa si ikibazo, kuba umuhutu si ikibazo, kuba umututsi si ikibazo, kuba umuzungu si ikibazo. Rwose nta kibi cyo kugira ngo habeho ubwoko. Hari uwitwa Chaste Gahunde wo mu ishyaka Ishema rya Padiri Tomasi, nakuze kwandika inyandiko nziza nzisoma, rwose ndazisoma nkazishima. Akagira ati kutavuga ubwoko bw'abahutu n'ubw'abatwa ni ugutangira kubica ubwabyo, kuko nibabura ntawe uzavuga ko bariho kubera ko batavugwaga. Ariko abatutsi bo barakomeza kuvugwa no mu itegeko nshinga, kuko rivuga itsemba ubwoko ryabakorewe, kubera ko bavugwa bariho. Rero n'abandi bagomba gukomeza kuvugwa kuko bariho. Kandi ikindi kibi cy'iyo nyito ngo jenoside yakorewe abatutsi, ihera ko umuntu atuma yibaza ese yakozwe n'abandi. Ubwo rero igisubizo kikaboneka, kuvuga amoko nta kibazo kirimo. Ikibazo ni ukwitwaza ubwoko kugira ngo wikubire, kugira ngo wice abandi, naho ubwoko bwo nta gihe bitavuzwe. Ubwoko nta kibazo, nicyo gituma kubivuga nta soni, nta ngingimira byagombye kudutera kugira ubwoko. Ahubwo ni ikintu cyiza, ikintu uzira bakakiguhora, bakagufunga, ugahunga, ukanyagwa ibyawe, ugatorongera bakakwica. Icyo kintu ukavuga ngo nta gaciro gifite, ni ikintu gikomeye cyane. Kuba umuhutu, kuba umutwa, kuba umututsi ni kamere y'umuntu, ni igikomeye, ni ikintu tugomba kwishimira. Ubwo rero oya, nibyo umuntu yagombye kwishimira ko ari umuhutu, undi akishimira ko ari umututsi, ahubwo bakareba ibibahuza aho kugira ngo kuko njya mbivuga, nge nabaye mu bihugu birimo amoko, ibihugu nka Kenya, umunyakikuyu usanga rwose yishimiye kuvuga ko ari Kikuyu. Urahura na batiye aye mu Kikuyu, undi mwahura akakubwira ati aye mu Kalenjin. Donc
ugasanga kuvuga ubwoko bwe rwose ari ishema. No muri Cameroon nigeze kumarayo igihe gito, umuntu arakubwira ati ngewe ndi umubamireke, ngewe ndewondo, ntabwo nta pfunwe bimutera rwose. Sinzi impamvu iwacu mu Rwanda ibyo bintu byabaye ikibazo gikomeye cyane. ni ukubera amateka nayo barayaharabitse bakavuga ngo amateka mabi, u Rwanda ntabwo rwagize amateka mabi gusa, rwagize n'amateka meza. Buryo tuvuga ngo amateka mabi tuba twivuma iki kuvuga umuhutu umutwe umututsi rero nta kibazo rwose, nta ngorane. Nicyo gituma n'ubwo bwiyunge bushoboka. Ubwo rero nariho ngira nti arwaye irondakoko umuntu wese wishyira mu mutwe ko abo mu bwoko bwe bose ari beza, abo mu bundi bwoko bose akaba ari babi, akaba ari byo bita gukomatanya generalize. Kubera iyo mpamvu rero agahakana ibyiza byose byatekerejwe, byavuze, byakozwe n'abo mu bundi bwoko, naho ibibi byabo mu bwoko bwe akabyoroshya akavuga ati ahubwo yiba byari bikomeje. Oya, mu bwoko bwose hari ababi hakaba n'abeza, kandi ku bw'amahirwe ababi ni bake cyane ugereranije n'abeza. Ababi ni bake ugereranije n'abeza. Ahubwo umwiza ushishikajwe n'ubwiyunge nyabwo ajye yiha inshingano yo kubanza guhindura ababi bo mu bwoko bwe. Icyo nacyo cyatuma rwose ubwiyunge bwihuta. Arwaye irondakoko umuntu wese wibwira ko ubwoko bwe buruta ubw'abandi. Igihe cyose hari ubwoko bwibwira ko buruta ubundi, abo bibone bahera ko bakora amarorerwa n'amahano yerekana ko ahubwo bashobora kuba bari munsi y'abo bibwiraga ko baruta. Ibyo ngibyo amateka y'isi yarabyerekanye, ingero ni nyinshi. Ibyo abazungu bakoreye abantu bo mu yandi moko, abazungu ndavuga bera, igihe bibwiraga ko babaruta, cyane cyane abirabura bo muri Afurika n'abakavukire bo muri Amerika ya ruguru, ibyo babakoreye ni amahano. Ahubwo ubanza abirabura bibagirwa vuba, ariko bakavukire bo muri Amerika ya ruguru bo ntabwo bibagirwa. Ejo ku itariki ya 23 z'ukwa gatatu muri uyu mwaka wa 2020 nareberaga kuri chaîne ya televiziyo y'Abafaransa TV5 filime yo ku ntambara ya mbere y'isi 14-18, bavugamo amateka y'umunyamerika w'umwirabura witwa Henry Johnson. Uwo mugabo yabaye intwari mu ntambara ya mbere y'isi, ariko ageze muri Amerika atahutse, ibyo byamubayeho byabara umwanzi. Bakomeje kumufata nk'abandi birabura bose, ahubwo banarushaho kugira ngo atirata akavuga ko abirabura bateye imbere. Igihe abazungu bibwiraga ko ubwoko bwabo buruta ayandi moko, ibintu bakoze ni birenze jenoside, birenze itsembabwoko. Abirabura ntabwo bakunze kubivuga, ubanza bibagirwa vuba, ariko bakavukira bo muri Amerika ya ruguru ntabwo babyibagirwa. Ibyabo mu bwoko bw'abarien, les ariens, Adolf Hitler na bagenzi be, ibyo bakoze nibyo bateganyaga gukora igihe bibwiraga ko ubwoko bwabo buruta andi moko yose yo ku isi, n'agahomamunwa. Ibyo bagashaka buhake bo muri Afurika y'Epfo bakoze
muri politiki yabo y'ivangura ry'amoko apartheid ni ibintu n'inyamaswa zitakora. Ibyo mu Rwanda no mu Burundi byo reka turenzeho. Hari imvugo ya Kinyarwanda igira iti akumiro ni icupa naho akabindi bakoramo. avuga ko akumira ari amavunja padi. Ibyo nabyo bibaho, ariko akumiro ni icupa naho akabindi bakoramo nayo n'indi mvugo. Azari icyango hari. Ni mu Rwanda hose. Naho Abarundi bo ikintu kibi bakavuga ngo ni akabi kabishye. Akabi kabishye ni akabi kabishye kubona umuntu wihaye Imana, umuntu wize, umuntu w'umuyobozi bashobora gukomeza kurangwa n'irondakoko. Mu gitabo Musenyeri André Perode yanditse, igitabo cyitwa Un évêque au Rwanda, aragira ati sinibuka ari ku ruhe rupapuro, harahagera akavuga ati abihaye Imana bakize indwara y'irondakoko n'abandi banyarwanda bose bayikira. Ni akabi kabishye kubona umuntu wihaye Imana ukirwaye indwara y'irondakoko, kuko bituma ubutumwa bwe butera imbuto ahantu hose, si mu Rwanda gusa. Kora ndebe iruta vuga numve. Abihaye Imana bazi ko Yezu yagize ati urukundo n'ubumwe muzaba mufitanye nibyo bizatuma isi yemera. Yo hari abantu babona rero uwihaye Imana badafite urukundo, badafite ubumwe, ahubwo bafite irondakoko, ubutumwa bwabo ntabwo bushobora kwera imbuto. Ikindi kandi niba ubutumwa bwabo buteye imbuto kubera amakosa yabo, sinzi icyo bazahemberwa, kuko nta cyiza bakoze, se bazahemberwa iki? Akandi kabi kabishye ni ukubona abantu bize, ndavuga bize kaminuza, haba mu Rwanda, haba i Burayi, haba muri Amerika n'ahandi ku isi, kimwe n'abatembereye muri ibyo bihugu byose, babona ukuntu ahandi abenegihugu babana neza, bagerageza kubana neza kabone n'ubwo hazamo ingorane, ariko basubira muri Afurika, basubira mu Rwanda, ibyo babonye, ibyo bize bakabyibagirwa, bagakomeza kuba babandi. Ikindi kintu gikomeye kumva ni uko abo bize bavamo abayobozi, abategetsi, bakarahira ku itegeko nshinga, bakarahira ku ibendera, bamwe bakarahira ku ikorowani, abandi bakarahira kuri Bibiliya, bati tuzimiriza imbere igifitiye akamaro abenegihugu bose. Inyungu z'umuntu ku giti cye cyangwa inyungu z'agatsiko ntabwo nzigera nzikorera. Mfashe uyu mwanya kugira ngo nzagirire abantu bose akamaro, hanyuma ibyo bakora byabara umwanzi. Navuze indirimbo ebyiri za Kizito, ku bwanjye mbona zikubiyemo ubutumwa bwe, inuma n'igisobanuro cy'urupfu. Hari indi ndirimbo yaririmbye nziza cyane, amagambo sayi. Amagambo na ya Mutagatifu Francisco d'Assise wasize. Hari n'undi mupadiri w'umunyarwanda wayashyizemo indirimbo nziza cyane, Padiri Laurenti Ntimugura. Ibi byiciro bitatu by'abantu twavuze rero, abihaye Imana, abize n'abayobozi, bakurikije iri sengesho rya Mutagatifu Francisco wasize, si ubwiyunge gusa, ahubwo igihugu cyaba paradiso. Ni amagambo agira ati Nyagasani ngira umugabuzi w'amahoro yawe, ahari urwango mpashyire urukundo, ahari ubushyamirane mpashyire kubabarirana, ahari amacakubiri mpashyire ubumwe, ahari ukuyoba mpashyire ukuri, ahari ukujijinganya mpashyire ukwemera,
ahari ukwiheba mpashyira ukwizera, ahari icuraburindi mpashyira urumuri, ahari agahinda mpashyira ibyishimo. Nyagasani, aho gushaka guhozwa njye mpoza abandi, aho gushaka kumvwa njye numva abandi, aho kwikundisha njye nkunda abandi, kuko utanga ari uhabwa, uwiyibagirwa ari uronka, ubabarira ni ubabarirwa, uhara amagara ye niwe uzukira ubugingo bw'iteka. Amen. ariko padiri reka nkubaze kuvuga no gutaruka ntuza Kizito Mihigo ko usanga wagira ngo ibintu by'Imana by'abapadiri yarabizi cyane, kandi bambwiye ko yize mu seminari ntarangiza agatsindwa, ngira ngo sinzi aho yagiye kwiga handi. Ibintu by'Imana ni Imana rero muvugiyemo cyangwa? Burya isakaramento ry'ibanze ni ukubatizwa, kuba umukristo koko, ibindi biza byiyongera ku kuba umukristo. N'umuntu utari umukristo, abangaba bamwe bitwa abapagani, bakurikiza ijwi ry'umutimanama wabo. Umutimanama nicyo bita conscience. Abo nabo ni abakristo kabone n'ubwo baba batarabatijwe, kandi bashobora kuzatanga mu ijuru umukristo wabatijwe ariko udakora ibyo yagombye gukora. Umupagani ukurikiza umutimanama we agakora icyiza akareka ikibi, uwo nguwo ni umukristo wujuje ibyangombwa byose. Kandi ikibi ntawe utakizi, nicyo utakwifuza kuvugwaho, nicyo utakwifuza gukorerwa, nicyo utakwifuza kubeshyerwa. Ikibi nacyo ntawe utakizi, nicyo buri wese yiyifuriza. Kizito yabaye umukristo rero, nicyo gituma atwigisha kugeza n'ubu, nubwo yatabarutse arakomeza akatwigisha. Inema y'Imana yarayishobokeye, arayireka, iramuyobora. Yabaye umukristo uko umuntu wese yagombye kuba umukristo. Kwirinda irondakoko bizadufasha kwakira no kurangiza ubutumwa Kizito Mutagatifu yadusigiye, ari bwo urukundo, imbabazi, ubwiyunge n'ukuri. Murakoze. Urakoze padiri, twizere ko Kizito Mihigo ahari Imana izamwakira mu bayo. Ngaho rero abatwumvaga mbibutse ko twari kumwe na Padiri Fortunatus Rudakemwa, akaba ari padiri uba muri Canada, akaba ari umupadiri ubundi wo muri diocese ya Cyangugu. Sibyo padiri? Nibyo, tuba muri diocese ya Cyangugu. Ngaho rero ubwo abatwumva wenda tuzongera dusubire mu mateka, tuzongera tuguhamagare. Ngaho wirirwe naho ubutaha.